amagambo abiri. Iyo uri mu cyaro ukagura umurima cyangwa ukagira amafaranga barakuroga. Iyo batakuroza amaboko bakoroga ibitimbo by'amaguru. Kuba wakicara hamwe amafaranga wakoreye ntuzongere kuyakorera. Ariko muri Kigali nubwo wagura etaje muri Kigali umwanzi sinzi umwanzi ni wa wundi n'ubundi uba waravuye mu cyaro akagukurikirana. Ni wo muntu n'ubundi ukomeza akagukurikirana kuko muri Kigali ntago wahagera umuntu atakuzi udanasabana n'abantu cyane ngo ubonemo umwanzi. Turabasuje cyane abakurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Umunsi tubafite umutumirwa, murabibona ko ari umukobwa mwiza cyane kuva hasi kugeza hejuru. Mbere na mbere ntabatindiye reka tumuhe ijambo twibwire. Turakwakiriye mukutumirwa. Murakoze cyane. Mu mazina n'ubundi mwari musanzwe muzi nitwa Uwamahoro Epiphanie. Mu mazina musanzwe munziho cyane ni Fanny. Fanny, amakuru? Amakuru ni meza. Murakomeye. Uyu munsi udufitiye iki? Uyu munsi mbafitiye story y'ubuzima bwanjye bw'ahahise n'ubu. Wumvishe ko umaze igihe kitari gito muri Kigali. Uvuze ko hari byinshi uzi. Ushaka tuganirize ku buzima bwawe ugikandagira muri Kigali kugeza kuri uyu munsi. Tubwire ku buryo umuntu ushaka kuza muri Kigali nawe yavuga ati nshingiye ku buryo Fanny yajemo nanjye mfashe umwanzuro wo kuza muri Kigali. Tubwire guhera umunsi wa mbere ukandagira muri Kigali byari byifashe utebye. Tugaye ikaze. Umunsi wa mbere nyikandagira muri Kigali ukuntu nari meze nk'umuntu utunguwe cyane, nk'umuntu ugeze muri Afurika cyangwa muri Amerika bwa mbere. Nabonye harimo ibintu byinshi cyane bitangaje, imodoka, abantu, ibiti, imihanda, imigezi, imisozi n'inyoni n'ibintu byinshi cyane biba bitangaje kuko ngiye narahageze mera nk'umuntu ubonekewe, nk'umuntu wagira ngo ari mu butayu. Narahakunze cyane nkihagera, nkunda abo nari nsanzemo nabo nari ndi kugana kuko ngiye naje muri Kigali bwa mbere nje muri famille. Kwa kundi umwana avuga ati reka njye gusura famille ariko njyana imyenda mvuga ngo nzatindayo kuko nari ndi mu kiruhuko, nari muri vacances. Ndagenda baza kuntora hari Nyabugogo. Ntago nari mazi ko ari Nyabugogo ariko nyine buno narasobanukiye ko ari Nyabugogo. Baza kuhantora baranjyana, nari ndi kugana hano ku Ruyenzi. Ninjira mu gipangu cyiza cyane, mo imbere harimo amakaro guhera ku rembo kugeza mu nzu. Mo imbere harimo amakaro, harimo jaride nziza, hatuje pe. Ndinjira nkuramo imyenda, bamurikira icyumba ngomba kuba ndimo. Nje kwa mubyara wanjye, barangije barambwira ati aha niho ugomba kujya uryama. Ndahaba ariko ntigihe gito cyatinze cyane nza gushwana n'umugore wa mubyara wanjye. Tuza gushwana mu bintu bitari cyane. Tuza gushwana ngo ngende kujya nyine ngo nisiga amavuta ngo yo kwitukuza ngo ndi kwisiga ibirungo. Mu bintu ngiye nababwira sinkunda kwisiga ibirungo. Buri kirungo nkunda kwisiga ni karebero, wenda nashaka umuntu nkavuga ngo iminwa ituma mu gihe cy'izuba. Natiro nayo kuyishyira ku ngoyi ni rimwe na rimwe. Ubundi ni ukugenda nkadugira neza, nangiza nkagenda bisanzwe, mu maso nkisiga amavuta nk'uko bisanzwe nkagenda. Musanzwe ariko akajya ahora noteza ngo nisiga ibirungo, ngo mwisigira ngo ibirungo byo mu maso, ngo mwisigira ngo za verine, mbese nyine agahora noteza ngo iyo ngiye ngo nisigira nibere mu mateleviziyo. Nza kubona umunsi umwe tuzagwana, noneho hari nigeze kungukayo umuntu w'inshuti yanjye ari umubebi. Nza kumuganiza mu buzima ndi kubamo, arangije arambwira ati rero Fanny, ikintu nakubwira ni uko wakiga gutandukana n'uwo mugore ukagenda wowe ukiga kuba hafi kure y'umuryango wawe. Aho waje nimba ari gutyo bigenze wigendere. Mu by'ukuri nanze kubibwira ababyeyi banjye, nanga kubirirwa mbabwira ko aho nagiye bamfashe nabi. Ahubwo ngiye ndifashe umwanzuro njya kwishakira akazi ahandi hantu.
nari ngiye gufata akazi ko mu rugo, birangira akazi ko mu rugo ndavuga ati biriya byo gukoresha akazi bitewe n'ibintu narebaga ku mateleviziyo ukuntu bakubitaga abana b'abakobwa, kabona nk'umumabuja araje kujugunya imyenda, araje ibisafura byose ngo byoze, araje inkweto avanye mu ivumbi kazigutereraho ngo zimwogereze, amakariso yambaye ngo yamugirire bitekerejeho ndavuga ati ntabwo najya gukora akazi ko mu rugo, ati sinagashobora ahubwo nazagwana n'umumabuja. Ambonye njya kwikorera kandi kazi gasanzwe, njya kwikorera muri botike, umumama anyihera akazi mba no mu rugo rwe, tukajya twitahira saa 5, nawe ndahakora amakora nk'umwaka, umwaka amaze kuwukora ndangije njya gusura mu rugo, ndamubwira ati rero umwaka Debora kubise ntari najya mu rugo, reka njye gusura ababyeyi. Ubwo wari umaze igihe kingana iki muri Kigali? Ubwo muri Kigali navuga ko ari nk'umwaka nari mamaze. Ndangije njya gusura mama nsanga yanaragwaye, ko muri iyo minsi bahamamagaraga ariko ntibambwira ibintu ari kunshakira, nsanga mama yaragwaye, udufaranga nari mfite muhaho dukeya, ndamubwira ati jya kwivuza. Mama ajya kwivuza, n'abana twari tuvukana nabo, urabona umwana uri mu cyaro wakubise umwaka atakubonaho, munavukana aba yumva ko uzanye miliyoni cyane. Mu by'ukuri ntabwo bamubwira ko uzanye amafaranga makeya cyangwa menshi, ariko iyo ufite nyine umwereka ko yafite ubushobozi. Warangiza naragiye nyine mbaguriramo utuntu two kurya, bararya barishima. Papa we yakoraga akazi ko kuba, iyo yakoraga akazi aba mu kigo, rimwe na rimwe muri weekend akajyaza ku cyumweru no kuwa gatanu akajya kuza gusura umuryango ukuntu umeze. Papa we ntabwo twabashije guhura face face, ariko bo twabashije guhura, twarahuye nyine turaganira, mbabaza amakuru, nabo bambaza andi, baravuga ati siko wahindutse, ndavuga ati ni iminsi, ko iminsi igenda yicuma niko nyine umuntu agenda ahinduka. Barambwira ati sumeze neza, ndavuga ati meze neza, nanga no kubibabwira bitewe nuko nihishaga mu cyaro, mu buryo nabishaga mu cyaro, nihishaga bitewe nuko nari naravuye mu ishuri. Ujya kuza muri Kigali wari uvuye mu ishuri? Yego, nyine muri Kigali nahaje nje gusura umuntu, birangira mu gusura umuntu habayemo ibintu by'amatiku, birangira njye nigire mu kandi kazi, ishuri ubwo ndarigibagirwa, n'ubundi ntabwo nakundaga ishuri. Komeza kwikorera akazi. Nkomeza kwikorera akazi nyine, kumva nyine umwaka wari ushize nyine mvuye mu ishuri, ubwo nyine byarangiye gutyo ko vacances yavuyemo, abanyeshuri baratangira, umwaka nyine urakubita, ntari nagiye kongera kugera ku ishuri. Kumva rero ku kigo n'ubundi bari baranyibagiwe, nubwo babazaga ababyeyi banje, ubwo bafite ukuntu babasobanuriraga. Ariko njyewe nyine nari nararivuyemo kuko ishuri nubwo narikundaga. Kuko nari ngeze no mu wa 6 ntanahashoje, nshaka kwimuka mu wa 1. Ubwo ni mu wa 6? Mu wa 6 primaire nari nashoje. Ukuvuga ngo warangije uwa 6 primaire wenyine? Wonyine, kuko nari nimutse uwa 1, twagiye muri vacances ari mu gihembwe cya nyuma ngiye kwimuka mu wa 1 secondaire. Urukumva rero iyo secondaire sinigeze nyikandagiramo, nibwo nanjye kwikandagiramo ariko sinabashije no kwikandagiramo. Ubwo icyo gihe wari ufite nko mu myaka ingahe? Icyo gihe nari mfite ubwenge, ariko sinzi ikintu cyatumaga nakunda ishuri. Icyo gihe nari mfite nk'imyaka nka 13 nimba atari 14, hafi 15. Kuvuga waje muri Kigali ufite imyaka 14-15 muri aho hantu kari habiri. Wari ukiri muto cyane rwose, ariko mfite igikuriro. Noneho muri Kigali mabaye gutyo, urukumva nyuma yo kuva mu cyaro ndahava, amarambwira ati umuhanda mwiza mwana wanjye kandi wiyiteho, ariko mama ntiyamenya gahunda mfite, ntiyamenya niyo ndi kujya ngo ni he. We yagize ngo ndacyari kwa mubyara, kuko kwa mubyara wanjye ibintu bankoreye batinye kubibwira famille yanjye, babonye niba bibwira famille yanjye bazaba banzi. Mama azahita avuga ati ubwo mwamfata umwana nabi, niyo mpamvu nabo baraceceka, barabyihora, nanjye ndaceceka. Kugenga n'ubu mama mubwiye yuko mama namubwiye yuko ntakiba kwa mubyara wanjye, imyaka 2 igiye kwikubitamo, igiye kuzura, nibwo mama namubwije ukuri. Ndamubwira ati mama sinkiba kwa mubyara wanjye, aho wanyuherereje. N'impamvu wabonye naraje kiriya gihe n'ubu buryo n'ubu gutya na gutya, kuko nkigerayo hari ibyo twari turimo, ntabwo nabashije kumuganiza. Yego, kuko mama nawe yarabizi ko ishuri ntarikunda, na papa nawe yarazi ko ishuri ntarikunda, aravuga ati si umwana uruguhatiriza kujya ku ishuri n'ubundi ntabwo aziga ngo bikunde. Ubwo nyine kuko ubundi bwenge nari kwiga mu yandi mashuri, kuko n'ubundi ikintu wiga mu ishuri discipline.
disipurine yego haba harimo ukuntu n'ubundi ukuntu wakitwara ku muntu, ukuntu wakubaha umuntu ugusumba, ukuntu wakitwara ku muntu mugenzi wawe wo muvukana, nicyo ku ishuri wiga. Aho ubundi bwenge wiga bw'ibintu runaka ubyigira hano hasi ku isi, aha hanze turi, iyi si irakwigisha. Niho nigiye ubwenge bukaze cyane. Urukumva rero nkimara gukora ibyo bintu ntabwo nabitinzemo cyane, nahise nza kubivamo. Cyo kubivamo n'akabari, nza kujya no mu kazi k'akabari. Kazi k'akabari koko bakajya banyiba buri munsi, koko bakankata buri munsi bitewe na ba bantu nyine bagiye bangendana mu kabari. Mu kabari ndavuga ati atazagira umuntu unyangiriza n'agasura kanjye kaba gakubisemo ivide, ko nagiraga ubwoba, nabonaga abantu bagwanye nkiruka. Ndavuga ati by'akabari ntabwo mbishoboye, nabyo mbishingukamo. Bishingutsemo rero nza kwihurira n'umuvandimwe, aza gushinga ahantu, navuga ko ari nk'iduka ry'ibintu byo kurya. Arambwira ati rero hano hantu ujye wahereza, uze gukora, ujye ubona ukuntu warya, ujye ubona ukuntu nyine wakambara, ibi tuntu nyine utazajya n'umuntu ugushuka ugasanga nyine wisanze mu bintu bitari sawa. Ubwo uvuye mu kabari ujya gukora mu iduka. Yego, ubwo naragiye nyine ndakora, na n'ubu nibyo nkirimo, nkabifatanya n'ibi ndimo, nkataha. Ubu mba muri geto yanjye, ndiyishyurira inzu, nkamenya ngo ndishyura inzu, nkamenya itariki y'inzu iragera, nkamenya nimba ari ahantu ngiye ndafunga inzu uko nayisize, nongere ngaruke uko nayisize. Ubu ni gutya nibereyeho. Kigali narayimenyeye, Kigali kuko maze nko kuyibamo nk'imyaka igera nko muri 5. Kuko ubu tuvugana mfite imyaka 20 y'amavuko. Waraje ufite 15 naha? 15. Ubu Kigali rero nyimaze nk'imyaka 5. Ubwo imyaka 5 rero Kigali ndayizi, sinyizi cyane ariko ndayizi. Ndayizi. Ubu rero nta kintu waza umbeshya, nta n'ikintu. Ubu aho ngeze aha, ubu hari byinshi, hari risike nafashe, ubu hari noza ninjiyemo. Ubu ntago nkiri wa wundi wa mbere, ubu narahinduka. Urabona hari abantu dutekereza, nanjye mbarimo k'umukobwa hano muri Kigali ari umukobwa. Ikintu dutekereza biba ari byinshi, ariko cyane cyane tuba tuzi yuko yananiranye. Ikindi kandi iyo abantu bumvishe ko uri umukobwa wibana, abagabo, abasore, tuba dushaka gufatiranya ayo mahirwe. Ibyo bintu wabashije kubimanaginga ute, ubicika ute, ku buryo kugeza ubu ngubu uri muri Kigali nta mwana kandi nta n'ikindi kibazo ufite, uribana, wishyurira inzu, ukihahira, byose, mbese ibyo ukeneye byose urabyihereza umwana w'umukobwa. Ubu nacitsemo ibyo bintu, na n'ubu ndacyagendana nabyo, ariko Imana iramfasha. Ni ishengesho ry'Uwiteka. Kuva na kera nakundaga gusenga, na n'ubu sinigeze mbicikaho, ndi wa muntu ukunda gusenga, kuko ibyiza mbona cyangwa imbere hanjye hazaza n'Uwiteka uhanyereka kabisa. Ubu ndasenga, ndi umukobwa ukunda gusenga, ndi umukobwa wubaha Imana cyane. Impamvu nabicitse, najyaga nsenga kandi nkabyamaganira kure. Nkabyamaganira kure, nkavuga ngo ngewe Fani nihaye gutya. Nimba hari umuntu tugiye kuvugana, atansiyo kwinyinjira mu buzima, atansiyo kumubwira ko nibana, atansiyo kumubwira ngo naze kunsura. Ibyo bintu nabitinyaga cyane, kuko numvaga yuko naza kunsura hazabaho nyine amakosa akomeye cyane. ndavuga ibyo rero najyaga mbikansura, hari ukuntu najyaga mbikansuringa, hari burya umuntu agomba kwitekerezaho. Na n'ubu ngomba kwitekerezaho, nkavuga ati ngewe Fani mu myaka yanjye 20 ngomba kwiyemeza, nkiyemeza, nkazarinda nshaka umugabo, habe nta rushinga rwa onapo, habe nta n'inda, habe ibintu byo gukururukana n'abasore. Uzarinda ushaka umugabo ukiri isugi. Ushobora no kuvuga ngo wenda ushobora no wenda nitange nk'urugero, negeze mpo ngiye kuvuga, nshobora nko kubikora ariko ntimbikoresha akamenyero, nimbikore nyine nk'ufata nk'ujya gutera nk'ugira ute nk'ufura buri munsi.
burya umwambaro ufugwa uko wanduye ni kufugwa. Rero ibyo bintu ngewe byo gukora byo kugira akamenyero ko guhuza n'umuntu cyangwa ngo tugiye gukorana ibintu bijyanye n'amasegisi ntago ariko ntago nabimenyera ngo mbimenyere buri munsi, ngo mbimenyere buri gihe, ngo cyangwa ngo mbimenyere ryari. Oya, ibyo bintu simbikunda. Ubu ngiye nshobora no gukubita n'amezi 2 cyangwa 3 ibintu by'amasegisi ntacyo nzi, nta n'icyo nigeze nifuza. Kako ndavuga ngo umukobwa ngari uburyo yifuzamo, ngewe uzi yuko ngewe ubona hano gutya nta musore nigeze mbona ngo mbashe kumwifuza ubaho mu buzima, kereka wowe wenda uwo nzifuza nimba ntari ntamubonaho. Ngewe fani ntari namubona, wenda nkazamubona nkamwifuza, ariko ngewe mu bantu bose twahuye, mu bantu nanyuzeho, mu bantu twasuhuzanye, mu bantu mbese twari turi inshuti, nta muntu nigeze mbona ngo nifuze w'igitsina gabo cyangwa igitsina hungu. Sinzi ukuntu nteye, reka kibaho wapi. Dukurikije igihe umaze muri Kigali, byanze bikunze hari ikintu wabwira abantu abifuza kuza muri Kigali cyangwa abayirimo nonaha, byanze cyangwa se abatekereza. Hari abantu benshi batekereza ko kuza muri Kigali ubuzima buba bugiye guhinduka, cyangwa se wababwira ngo uri muri Kigali bakakumva ku rundi rwego. Nk'aho umazemo igihe, ni iki wabwira abariyongeyeho mu ntara yewe n'abayigezemo nonaha, cyane cyane b'abakobwa, uburyo bakwitwara n'uburyo babasha kubimanaginga? Ibyo nababwira ni ukwifata neza. Burya iyo wihaye agaciro n'umuntu uwo ari we wese arakaguha. Burya agaciro ngewe nihaye niyo mpamvu n'abandi bampa agaciro, kuko njye nta muntu upfa kumenyera uko yiboneye, apfa kumenyera w'igitsina gabo cyangwa igitsina gore, kuko ndi umuntu uvuga mbishaka, ndi umuntu ugusuhuza mbishaka, ntaga niyemera, ntaga nkwirataho, wapi. Ndi wa muntu nyine udapfa kumenyerwa n'umuntu uwo ari we wese. Hari n'abantu baraninya bakambwira ati se kumeze nk'umuntu ukangitse cyangwa utinyitse, nkababwira ati wapi pe, kambwira ati se kudaseka, ngiye ndaseka iyo biri ngombwa ndaseka, ariko bitaba biri ngombwa nyine nk'abaseriye. Ngewe ndi wa muntu utinyitse cyane, kuko na benshi bakunda no kubimbwira, ariko mu buryo navuzemo, iyo wihaye agaciro n'uwo ari we wese arakaguhereza. Uburyo rero nabwira umukobwa uri muri Kigali cyangwa umukobwa uri mu cyaro, ikintu namubwira ni ukwifata kandi akiha agaciro. Nimba ari n'akazi ari gukora, agakora ashyizeho umwete, avuga ngo kano kazi kazambyarira inyungu, kazavamo kino, ejo nzaba ndi hano, kuko nimba uri umuboyi ejo uzaba uri mabuja. Nimba uyu munsi uri umuntu w'umushumba uragira, ejo uzaba pasiteri. Nimba uri umuntu ugendera ku gare, ejo uzaba uri kugendera mu vatiri. Yego, uze ngo igihe umaze, icyo waharaniye nicyo ubona, kandi icyo washyizemo ingufu nicyo ubona. Icyo waharaniye nicyo Uwiteka aguha. Nimba uri umwana w'umukobwa ukajya mu gakungu, ukajya ujyana n'abagabo, umugabo ukagukeneye akaguhamagara ukagenda, cyangwa akagushuka mu buntu bw'ubufaranga ukiruka, uko ububonye ukiruka, icyo gihe ni hahandi uzatwara inda idateganyije, inda nyine izagutesha umutwe, inda izakubuza amahoro, inda izakubuza amahwemo. Twamaganye rero inda zimeze nk'izo, twamaganye guterwa inda tukiri abakobwa b'abangavu, turazamaganye pe cyane. Turazamaganye. Ni ukuvuga ngo twese turabizi ko nyine kuba inaha muri Kigali ari uburyo bumwe na bumwe bigoye, ariko uko biri kose hari ibyiza byo kuba muri Kigali, hakaba n'ibyiza byo kuba uri iriya hirya mu ntara. Ibyo bintu wabidutandukanyiriza ute? Ni gute umuntu yamenya ibyiza byo kuba aha ngaha? Ni gute yamenya ibyiza byo kuba yibereye iriya hirya mu ntara? Ibyo bintu ngiye kubivugaho amagambo 2. Iyo uri mu cyaro ukagura umurima cyangwa ukagira amafaranga, barakuroga.
iyo batakuroza amaboko bakoroga ibitimbo by'amaguru. Kuba wakicara hamwe amafaranga wakoreye ntuzongere kuyakorera. Ariko muri Kigali nubwo wagura etaje muri Kigali umwanzi sinzi umwanzi ni wa wundi n'ubundi uba waravuye mu cyaro akagukurikirana, ni wo muntu n'ubundi ukomeza akagukurikirana, kuko muri Kigali ntago wahagera umuntu atakuzi udanasabana n'abantu cyane ngo ubonemo umwanzi ashobora no kukugendaho ariko ntago ari wa mwanzi ukaza ibintu cyane. Wapi muri Kigali ushobora kugura etaje wiyemere nyine ko wayiguze ntugire icyo ukaba wagura imodoka ntugire icyo ariko mu cyaro ho ugura umurima ukarara upfuye. Mu cyaro urara umurima ukarara upfuye. ariko kuba mu cyaro nashaka gutubwira kuba mu cyaro no kuba inaha muri Kigali aho byoroshye ni aho bikomeye ni wa muntu muri iyi si ko nta hantu horoshye haba. Hose ubona ari kimwe, mbona hose ari ibivangitiranye pe. Turi kugana ku musozo, ni iki wabwira nk'urubyiruko? Urubyiruko icyo narubwira nk'inama waha bagenzi bawe cyane cyane b'abakobwa. Inama nabahereza rubyiruko rwiza, rubyiruko rungana nanjye, rubyiruko rw'ejo hazaza, tuzavamo abayobozi, tukavamo abaganga, tukavamo abajyanama, tukavamo abantu bakomewe hirya no hino. Ikintu nabifuriza ni ugutera imbere kandi mukagabanya amarari y'ubuzima bwanyu, mukagabanya kwifuza ibintu mutagomba kubonera ubushobozi bwawe. Ntukifuze icyiza kandi utarabona ukuntu wakibona. Mukagabanya kwitwararika ku bagabo cyangwa ku basore, ukirinda ba sugar daddy. Ba sugar daddy baracyabaho. Ba sugar daddy baracyabaho. Nk'umuntu hari igihe uhura n'umuntu akakubwira ngo ese bite ni sawa, ngo ndabona ngo n'ibisuko bishaje rero, akivugishwa gutyo, ndabona n'ibisuko bishaje rero ngo uzaze nguha amafaranga. Nuza ntago uza ahantu azakujyana hariho, kandi najya kugwana ya mafaranga ntago azayaguhereza gutyo gusa, ahubwo azakubwira ngo manzu yishyure. Manzu yishyurire. Niyo mpamvu rero ngomba kubabwira bagomba kuba kure ya ba sugar daddy. Ba sugar daddy na ba sugar mami babaho, ariko ba sugar daddy nibo barenze muri iki gihugu, nibo benshi cyane. Urubyiruko rero bari rugomba kwirinda ba sugar daddy, bakirinda ubwo buntu babashukisha, ubwo bwenda, ubwo buvuta, ubwo butelefone, cyane cyane nk'ubutelefone. Nk'umwana w'umunyeshuri ahura n'ikigabo cyaba cyamukunze kiri kureba ukuntu ari kuzamuka, yareba akavuga ati rura rurabo ruri kuzamuka waruryaho we, cyangwa warusoromaho akareba ukuntu rumeze, ukabona nyine ruramushutse ati ngo nzaguhe telefone. Yakanyeshuri rero kumvishe ngo kagiye kubona touch, kaba kumva nyine kagiye mu rindi joro. Niyo mpamvu wohereza umwana ku ishuri muri eterne cyane cyane, ugasanga umwana yarararutse, ugasanga umwana yabaye ikirara, ntago akikumvira. Nyine hari imico myinshi cyane yigeze ava muri icyo kigo akuyemo. Icyo nabwira urubyiruko rero rwakirinda ba sugar daddy na ba sugar mami, mwirinde inda z'intwaro zidateganyije, mwirinde inda mbese zidafite shinge na rugero, gusa mukirinda n'abagabo babashuka. Urubyiruko rwiza. Urakoze cyane, sezera abakunzi bacu. Ndabase murakoze cyane mwe mwadukurikiranye rero. Tuzagaruke ubutaha. Ciao ciao.